Amahoro y'Imana abaye namwe nshuti z'umusaraba, Imana ibahe umugisha kandi Imana ibagirire neza. Nitwa Profete Mukristo Richard. Ndimo ndasenga Imana yakumpera message y'uko kwezi k'umunani. Reka twifashishe ijambo ry'Imana dusanga mu gitabo cya Yona ibice byaho 2 umurongo waho wa 11. Haravuze ngo nuko Uwiteka ategeka urufi ruruka Yona imusozi. Nabonye umugisha wawe Satani yari yaramize muri kuno kwezi k'umunani. Imana itanga itegeko, uwo mugisha Satani arawuruka. Ndimo ndasenga nabonye Imana itabara ubwoko bwayo. Imana yambwiye ngo nsengere abamama bibungenze, kuko muri kuno kwezi k'umunani nabonaga Satani ashaka gukorora amada menshi. Ndimo ndasenga Imana yambwiye ngo nsengere urugendo uzakora muri kuno kwezi k'umunani, kuko nabonaga hariho amaksida menshi cyane Satani yari yateguye ku bwoko bw'Imana. Imana yambwiye ko ije guhemba kandi ije no guhana. Irambwira ngo mbwire abantu b'inkozi z'ibibi yuko ku kwezi k'umunani ariko kwezi bagiye kuboneramo ibihano by'Imana. Irambwira ngo icyakora nibahindukira bakihana irabababarira. Imana yambwiye ngo uku kwezi k'umunani ni ukwezi ko guhembwa. Irambwira ngo bya bindi wamaze igihe kinini usengera n'ubu warukiri kurasenga. Irambwira ngo uku kwezi k'umunani ni ukwezi Imana yiteguye kugutwengerezamo. Nabonye marayika ukomeye afite esume yera, mbona ariko araguhanagura amarira ku maso. Imana irambwira ngo amarira warize ntabwo nzi icyayakurijije icyo ari cyo, ntabwo nzi uwayakurijije uwo ari we, ariko irambwira ngo amarira warize uku kwezi k'umunani yiteguye kuyaguhanagura. Nabonye Imana igucira inzira uva muri icyo kibazo. Nabonye Imana ikiza abantu indwara nyinshi muri uku gusenga. Niduheza isengesho ukavuga ngo amina, ikibazo wari ufite kiraza kuza kurangira. Kirashobora kuba ari icy'uburwayi, kirashobora kuba ari icy'umurozi ukuroga, kirashobora kuba ari ikindi kibazo icyo ari cyo cyose. Uku kwezi k'umunani ni ukwezi kudasanzwe. Hari amezi Satani yagiye agutereramo arakurwanya ubona aragushoboye, ariko uku kwezi k'umunani nihenda gatoya akagira ngo nandi mezi arasanga Imana iguhagazemo. Reka nkubwire, uku kwezi k'umunani Imana iguhagazemo, yiteguye kukugirira neza. Tugiye gusenga n'Imana. Nabonye abantu bagera ku 4,000 nyuma y'iri sengesho Imana ibakiza indwara. Urambika ikiganza ahantu urwaye gusa wowe uze kuza kuvuga ngo amina. Nabonye abantu 2,800 badafite abana. Nyuma y'iri sengesho nurambika ikiganza ku nda yawe ukavuga ngo amina, hari igitangaza kiriwe ku nda yawe. Turi mu kwezi k'umunani. Nabonye abantu Imana ibibuka, nabonye abantu Imana ibagirira neza, kandi mbona nawe urimo. Tugiye gusenga n'Imana. Birashoboka ko hari ibyo wari umaze igihe usengera. Rambika ikiganza ku mutima wawe. Niba hari ahantu urwaye, rambika ikiganza ahantu urwaye. Tugiye gusenga. Data, mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, ndagushimiye kuri Imana ikiza kandi yumva gusenga kwanjye. Iyo usezeranije urasohoza. Ndasengeye uyu muntu wibungenze, ndashyizeho protection ku nda yiwe. Icyo Satani yaragambiriye cyose ndakivuguruje mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Ndasengeye uyu muntu uzakora urugendo, abadayimoni bateza amaksida ndabatesheje agaciro mu izina rya Yesu. Ndasengeye uyu muntu wari ufite undi mutwaro kugira ngo abone ukuboko kwe muri kuno kwezi k'umunani. Jambo ryawe rirambwira ngo umuvugishwa yemerwa ari uko ibyo yavugishijwe byabaye ukuri. Reka wubahirize umugaragu wawe uku kwezi k'umunani uwariraga atwengemo, ku kwezi k'umunani utari ufite akazi akaronka, ku kwezi k'umunani wari mu kibazo icyo ari cyo cyose akivemo,
abona inyishu ikuvuyeho. Urakoze kuko uri Imana yanjye, urakoze kuko uri Imana itabara, urakoze kuko uri Imana ikoze ibitangaza, urakoze kubwo abantu ukijije. Ni mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti tubyambaje, amina. Imana iguhe umugisha kandi Imana ikugirire neza. Mwari kumwe nanjye Profete Mukristo Richard. Iyi video yimere nk'abantu 5, nurangiza ushyire mu magurupu urimo. Umuntu wese wizera Imana ikamugeraho ku kwezi k'umunani araza kubonamo igitangaza, kandi nawe urabukoreye Imana. Imana iguhe umugisha kandi Imana ikugirire neza. Ndagukunda cyane. Shalom shalom. At the end of our life, the gospel reminds us we will be judged not by what degrees we have, not according to our possessions and positions in society. We will be judged the way we use our power. And it is very simple to give food to the hungry, to give water to the thirsty, to welcome strangers, to visit prisoners, to clothe the naked, to care for those who are sick. Notice, Jesus did not say, cure the sick. He said, care for the sick. He did not say, eradicate poverty. No, he did not say that. He said, give food to the hungry. Sometimes we become so ambitious to change the world, but we neglect to do what is basic and simple. To give food to the hungry. We might not be able to solve the hunger of the world, but by giving food to one hungry person will make a difference. Let us be like Jesus, the shepherd who uses his power to serve, to love, and to care. Amen. Umuntu gaterera iyo urukundo ntago baterera iyo urukundo n'igikurikirana urakurikirana mu gitondo saa 7 nimugoroba wari iki wambaye ute wagiye hehe ese byagenze neza umunsi wawe wagenze neza akosabe uzi kuba hari umuntu kwisi umenya kuramutse akamenya kuriye akamenya uko umunsi wagenze akamenya niba wababaye cyangwa wishimye uwo muntu uko byagenda kose yubahwe aherereye hose kwisi yubahwe niba hari ko kukaba umufite uzamwubaye kuko ni ingenzi umukunzi rero baramubungabunga abarimu n'abanyarwanda mu rusange ko gushyiramo abarimu mu myanya muri uyu mwaka w'amashuri ugiye gutangira turongera dusubire kuri bya bizami abarimu bakore abakandida bakore ibizami abatsinda abarusha abandi arabo bajya mu myanya
icyo rwose cyo nicyo nanyamba mbabwire kuko baba bibaza bazi impamvu hari n'uburyo bagiye mu myanya bamwe kubera ko batangaza transcript gusa kubera ko dukeneye abarimu benshi ariko uyu munsi tugiye gushyira ibintu uko byahoze abantu bakora ibizami bose. Inkitanga umukamo ku mudugudu wose ariko ikamwa ntishobora gusakuza, ariko inkoko itera igi rimwe ritanahaza umwana umwe yimaze gutera irasakuza ku buryo benshi bamenya ko imaze gutera iryo gi rimwe gusa. Biratangaza cyane kubona umuntu aguha ubufasha buto cyane maze akazabitarama n'imyaka, nyamara ni gake wasanga wa wundi wagize uruhare rukomeye mu buzima bwawe abigira igitaramo. Uku nguku rero ni nako intwari nyantwari zitwara. Umuturage uvuga ngo yarushye ntabwo byemewe. Niba yarushye aruhiriwe mu rugo. Niba umuturage yarushye yumva yarushye kubiwe mu rugo, ahandi se azajya hehe ko ari we mu rugo nyine. Arashaka kujya kwa runaka se naruhiriwe mu rugo ategereze. Ariko niba twaba by'intege nkeya baravuga ngo guma mu rugo iwawe ukagira intege nzi ukumva harambe ushaka kugenda. Izo ni ingeso. Akeneye ngo ngorora amaguru. Oya kugura amaguru ayagororiwe mu rugo, yicare mu mbuga yiwe mu rugo, yota akazuba, yihangane. Icyo tubakangura ni ukwihangana. Ngo tubeshwaho nuko hari udushaka, hari udukunze, hari utwifurize neza. Ya tubeshwaho nuko ari uburenganzira bwacu. Uburenganzira bwacu nta wundi muntu ushinzwe kukugenera ibikubaho. Ndabashuhuje mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, Imana y'amahoro ibaha umugisha. Ni wa mwanya mwiza w'ijambo ry'Imana, muri kumwe na Evangeliste Sekazuba Jean Damascene. Imana yacu ishimwe. Mu mutima wanjye nanejejwe n'Imana kugira ngo uyu munsi wa none tuganire ijambo ry'Imana rifite intego ivuga ngo witinya ufite Imana. Intego ivuga ngo witinya ufite Imana. Niryo jambo cyangwa nibwo buhanuzi Imana yamanuye muri nge kugira ngo mbwire abantu bose ngo witinya ufite Imana. Ushobora kuba wari wibagiwe ko Imana iri ruhande rwawe, ariko ikugarutse ikubwira ngo witinya ufite Imana. Reka dusenga Imana. Mana, mu izina rya Yesu, uri Imana y'amahoro, ufite ubutware bwose, ufite imbaraga, ushoboye byose. Ni wowe wera mu isi no mu ijuru, ni wowe ukomeye mu isi no mu ijuru. Turagushimye ko waturinze ukatugirira neza, waturindiye mu mpande enye z'isi yacu, waturindiye ku migabane yacu itandukanye. Izina ryawe rishimwe. Uyu ni umwanya mwiza tugarutse imbere yawe, tuje kuvuga ijambo ryawe, kuko ijambo ryawe ryarambwiye ngo mu bibi mu byiza uzahora witwa Imana. Na niyo mpamvu rero mu bibi twishimye tuzakuvuga, ndetse nta n'ibyishimo tuzakuvuga. Rero genderera imitima y'abantu bose bagiye kumvira ijambo, yubaka imitima yabo, igira aho ibavana n'aho ibageza, ibaha ibyiringiro kuri uruhande rwabo, kuko intego yawe itubwiye ngo ntidutinye, turi kumwe nawe.
komeza rero ushyigikira umugaragu wawe ugiye kuvuga ijambo ryawe, ubane nanjye ungirire neza, imitima igiye kumvira ijambo uyikomereze mu buntu bwawe, imbaraga zawe zimanukire, mwuka wera amanukira nyobore. Urakoze kubanye nanjye kandi ukangirira neza, mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo w'i Nazareti, amen. Reka uyu mwanya wa none dusome ijambo ry'Imana. Ijambo Imana yampaye riboneka mu gitabo cy'umuhanuzi Yesaya. Igitabo cy'umuhanuzi Yesaya igice ni cya 43. Turahera ku murongo waho wa mbere ndetse tugeze ku murongo wa 5. Ijambo ry'Imana tugiye gusoma riboneka mu gitabo cy'umuhanuzi, umuhanuzi mukuru mu bahanuzi 17 bose, umuhanuzi witwa Yesaya. Igice ni cya 43. Turasoma duhereye ku murongo wa mbere tugeze ku wa 5. Dusome mu izina rya Yesu Kristo. Ariko noneho Uwiteka wakuremye wowe Yakobo kandi akakubumba wowe Isirayeli, aravuga ati, witinya kuko nagucunguye, naguhamagaye mu izina ryawe, uri uwanjye. Nunyura mu mazi nzaba ndi kumwe nawe, nuca mu migezi ntizagutembana, nunyura mu muriro ntuzashya, kandi ibirimi byawo ntibizagufata. Kuko ndi Uwiteka Imana yawe, uwera wa Isirayeli, umukiza wawe. Nagutangiriyeho Egiputa ho incungu, Etiyopiya na Iseba nahatanze ku bwawe, kuko wambereye inkoramutima kandi ukaba wo kubahwa nanjye nkagukunda. Nicyo kizatuma ntanga ingabo zigapfa ku bwawe, n'amahanga nkayatangirira ubugingo bwawe. Ntutinye, ndi kumwe nawe, nzazana urubyaro rwawe ndukure iburasirazuba, nzagukuranya ngukure iburengerazuba. Amen. Mana ishimwe cyane, Mana y'amahoro. Turi ku ijambo ry'Imana iduhaye rifite intego ivuga ngo witinya ufite Imana. Ijambo ryiza ritubwiye hano muri Yesaya, ritubwiye ubwo Imana yahamagaraga umugaragu wayo Yakobo, iramubwira ngo, umva Yakobo, ninjye wakubumbye, ninjye wakuremye Isirayeli, witinya, witinya, ndi kumwe nawe. Imana ashatse kumuhumuriza ngo nubwo ageze mu kaga gakomeye, nubwo ari mu bibazo, Imana irongera amubwira ngo witinya, ndi kumwe nawe. Ndetse imubwira imukomeza, nubwo yarageze mu kaga, nubwo yarageze mu bibazo, iramubwira ngo nunyura mu migezi, iyo migezi nzabana nawe. Ndetse iramubwira ngo no mu mazi yirukanka nuyanyuramo ntazagutembana. Imana irongera iramubwira ngo nunyura no mu muriro ntuzashya. Iramukomeza, irangije iramubwira ngo ndetse no gusha n'ibirimi by'uwo muriro ntibizagufata, kuko nzaba ndi kumwe nawe. Haleluya, nzaba ndi kumwe nawe, nunyura mu muriro ntuzashya. Iramukomeza, iramubwira ngo ndetse n'ibirimi by'umuriro ntabwo bizagufata. Bishatse kuvuga ngo Imana yari imajije kumuha imbaraga, imajije kumukomeza. Iramubwira ngo, umva mugaragu wanjye Yakobo, nubwo akaga gakugezeho, nubwo ibibazo bikugezeho, ibyo ntibigutera ubwoba, ndi kumwe nawe. Icyambere nkubwira ngo ndagutangarije ngo ibibazo byose uko bizaza, ibyo bibazo byose nzabikurinda. Ndetse ikigeretseho, nunyura mu migezi ntizagutembana. Ikigeretseho, nunyura no mu muriro ntuzigere usha. Ndetse n'ibirimi by'uwo muriro ntabwo bizagukoraho. Haleluya. Hari igihe tugera mu kaga tukibagirwa ko Imana ibana natwe, hari igihe tugera mu bibazo tukirengagiza ko Imana iri kumwe natwe, ariko Imana iramanutse irongera irakubwira ngo nunyura mu bibazo Imana izaba iri kumwe nawe, nunyura mu kaga Imana izaba iri kumwe nawe. Ndetse irakubwira ngo no mu muriro uzawunyuramo, n'ibirimi by'uwo muriro ntabwo bizigera bigufata. Irangije iramubwira ngo, umva Yakobo, ndetse nzatanga ingabo nyinshi zipfe ku bwawe, ariko ndengera ubugingo bwawe. Nzatanga ingabo nyinshi zizakurokora mu bihe bikomeye, mu bihe by'ibyorezo nzakurinda, mu bihe bitandukanye nzakurinda, mu bihe bibabaje ubuzima bwawe. Ibyo byose nzemera, tanga ingabo nyinshi zipfe ku bwawe. Haleluya. Hari igihe tugera mu bibazo abantu benshi bagatangira kumva ko byarangiye, ndetse
bakibagirana ya mana bahamije, ya mana babonye batabara, bagatangira kwibagirwa ko ifite imbaraga. Haleluya! Imana ni inyembaraga. Iratubwiye muri Yesaya ubwo yabwiraga umugaragu wawe witwa Yakobo, yamubwira ngo ninjye wakuremye, ninjye wakubumbye wowe Yakobo, wowe Isirayeli, ngo nzakoranya urubyaro rwawe, nzarukura mu kaga, nzarukura mu mpande enye z'isi, nzongera ndugarure. Ahari ibibazo nzatanga ibisubizo bizima, ahari amarira nzatanga amaseka. Bibiri tubwira neza ngo hari igihe, nasomye Bibiliya somara mu mubwiriza 3, haratubwira ngo hari igihe cyo kurira, ngo hari igihe cyo guseka, hari igihe cyo kuburara, hari n'igihe cyo kurya, hari igihe cyo kwambara ubusa, hari n'igihe cyo kwambara. Niko Bibiliya yavuze. Ikibabaje yuko benshi tugera mu kaga, twamara kugera mu kaga tukumva ko Imana itakiri kumwe natwe, ariko intego dufite ngo witinye ufite Imana. Nubwo wari ubabajwe n'ibihe turimo, nubwo wari ukubiswe n'ubuzima bwawe, ariko intego irakubwira ngo witinya, uri kumwe n'Imana, kuko Imana ishobora byose. Imana iri hejuru ya byose. Yahumurije Yakobo, imwambika imbaraga, iracari ku buzima bwacu. Mu gihe cy'ibibazo nzabana nawe, niko yamubwiye ngo Yakobo, ndaje ngutabare. Nubwo ubona umuriro ukomeye, nubwo ubuzima buhindutse, ariko ndi kumwe nawe. Haleluya! Imana yacu yahabwa icubahiro. Kundi Imana cyane, maze iminsi numva muri nje mbatwa n'ijambo nshobora kugira ngo dusangire abantu. Ibihe byaraje nk'ibi turimo, ibihe byakugezeho bingeraho, ndetse ibi bihe bituma buri wese atandukana na mugenzi we. Noneho bigira naho abantu bumva ngo amatorero arafunzwe, bamwe bacika intege kubwo gufunga amatorero. Ariko bene data ndabatangariza ngo nubwo insengero zifunzwe, ariko ijuru ntago rifunzwe, ijuru rirafunguye. Ministeri z'ijuru nta nimwe yigeze ihindura amateka yayo. Ministeri yakira ibibazo iracyakira ibibazo, ministeri yakira ibisubizo iracyasubiza ibisubizo. Ndakubwira ngo ahuri witinye, Imana yawe iri kumwe nawe. Vuga ngo nubwo ndi ahantu hatisanzuye kubw'icyorezo cyugarije isi, kubw'ibibazo bitubangamiye, cyangwa ku bindi bibazo byugarije umubiri wawe, vuga ngo ibi birahagaze, ariko mu ijuru ntacyahagaze. Imana iracyandeba. Uko yabwiye Yakobo, nawe irakubwira ngo uyu munsi wa none yongeye kumanukira ku buzima bwawe. Yabwiye Yakobo ngo umaze igihe kirekire ubabaye, wari uzi ko ibi bitazahinduka, ariko ndamanutse. Umva mugaragu wanjye, ndakubwira ngo nuca mu migezi ntabwo izagutembana, kandi nunyura no mu muriro ntabwo uzasha, n'ibirimi by'uwo muriro ntabwo bizigera bigufata. Haleluya! Ndetse irongeramo umuriza ngo nzatanga ingabo nyinshi zipfe ku bwawe. Haleluya! Hari ingabo nyinshi Imana igiye gutanga ku buzima bwawe, kubera ko umaze kuyigaruraho, kubera ko umaze kumenya ko ishoboye. Nuyegerera kwegera, kuko ijambo ry'Imana rivuga ngo nimuba muri nge, muri Yohana, amagambo yanjye akaba muri munsabe icyo mushaka cyose muzagihabwa, muzategeka ibi bibahunge, ibyiza byongere bibagarukire. Haleluya! Imana yacu ishimwe. Nubwo insengero zifunzwe, ariko ijuru ntabwo rigeze rifunga. Haleluya! Minisiteri y'ijuru ziracakora, mu ijuru ntacyahindutse, mu isi ibintu byarahindutse, ariko mu ijuru nta na kimwe cyahindutse. Hano hari irindi jambo riri ku mutima wanje, naryo riri mu muhanuzi witwa Yeremiya. Ni ijambo ryiza cyane. Yeremiya igice cya 17. Yeremiya igice cya 17 naho turisome. Turasoma umurongo wa 7 ndetse n'umurongo wa 8. Uravuga ngo hahirwa umuntu wese wizera Uwiteka akamubera ibyiringiro. Hahirwa umuntu wese wizera Uwiteka akamubera ibyiringiro, kuko azawana n'igiti cyatewe hafi y'amazi kigashora imizi mu mugezi, ntikizatinya amapfa nacana, ahubwo ikibabi cyacyo kizahorana itoto. Ntikizatinya kuko umwaka wacanyemo amapfa, kandi ntikizareka kwera imbuto zaco. Amen. Ndashaka kuvuga ko iri jambo hari abantu benshi bahura n'ibibazo bafite imizi itarageze kuri Kristo, bakaragara ko ibibazo bibarangije, ariko biratubwiye ngo hahirwa umuntu washoye. Hari ubwo umuntu wizera Uwiteka, ndetse ngo Uwiteka agahindukira akamubera ibyiringiro, ngo uwo ngameze nk'igiti cyatewe hafi y'umugezi, gishora imizi yayo, ngico naho izuba ryacana, naho izuba ryava, naho amakuba yaza, kubera ko
cyashoye mu mugezi ntabwo kizigera cyuma, ndetse ngo n'ibibabi byaco bizahora bitoshe. Ibyo birashaka gusobanura n'umuntu washoye imizi muri Kristo yagera mu kaga, wa muntu ahora atoshe. Yagera mu bibazo, wa muntu ahora atoshe. Wa wundi washoye neza imizi igafata ku rufatiro, igafata ku rutare rwitwa Kristo, akinjiramo neza, Yesu akaba muri we. Wa muntu ibyorezo bizaza, akanwa ke gakomeza kavuga Yesu, ibyiza bizaza akanwa. Ariko wa wundi washoye imizi ntigere kuri Yesu, ikagarukira ku ruhande, ibibazo bizaza atangire ahungabana. Uwo nibiza bigakomera azavuga ngo Yesu ntago muzi, kuko ibibazo byaje. Ariko kubera ko atashoye ngo imizi yinjireyo neza ifate muri Kristo, uwo azahita yuma. Icyo bita kuma, azahita nambuka, azahita yumva byarangiye. Ngari kuwashoye imizi ikagera kuri Yesu, imvura yagwa y'urubura azakomeza hamya Yesu, inzara yatera azakomeza hamya Yesu, yaburara azahamya Yesu, yabura akazi azahamya Yesu. Uwo nuwashoye imizi muri Yesu. Haleluya, haleluya. Ngo kandi Imana izagarura ibyiringiro kuri we. Duhereze Imana icubahiro. Imana y'amahoro ihabwe icubahiro uyu munsi wa none. Ndakwifuriza gushora neza imizi yawe igafata kuri Yesu. Igihe cy'amakuba ntikizakuture hasi, igihe cy'amakuba ntikizakurangiza, ahubwo uzahore wende kubera ko washoye imizi yawe mu mugezi, maze bakubona bose bavuga ngo yewe we nguriya muntu ko kwashemo. Nubwo ibibazo byaje yakomeje kuvuga Yesu, ntabwo yigeze ahungabana, aracyajyana nawe. Haleluya. Icyo bitagushora kuri Yesu. Rimwe abakozi b'Imana babiri bagiye kuvuga ubutumwa i Burayi, bagiye kuvuga ubutumwa i Burayi, bari babiri. Bageze ku kibuga cy'indege, bageze ku kibuga cy'indege, haleluya, bageze ku kibuga cy'indege basanga indege iratwara abantu 400. Bakimara kuhagera basanga mu ndege hagezemo abantu 397. Binjiye mu ndege ba 399, habura umuntu umwe. Bari bagiye kuvuga ubutumwa i Burayi, noneho ngo bategereza umuntu umwe mu bakozi b'Imana, umupastori. Abaravuze ngo ariko dereba pilot, twara indege kuko umuntu umwe. Haleluya. Kuko umuntu umwe dukeneye yagezemo. Abize siyansi, abize mate fizike bagiye kubara, babara basanga uwo mubare ntagushitse. Barangije baravuga ngo bano bakozi b'Imana nta bwenge bagira, ariko undi arababwira ati nyamara tugende kuko undi muntu dukeneye yagezemo kera. Noneho ngo abapiloti bari babiri, umupiloti umabwira pilot ngo twumvire uyu mukozi w'Imana tugende. Ngo bahagurutse indege iragenda. Ngo bigeze nyuma babandi babase barababara cyane, babanyabwenge bishe, babandi bumvaga karibo bari kukuri, babandi bumvaga ko ari bo bafatika. Bababazwa nuko bumviye uwo mupasitori, bababazwa nuko batabumviye. Ngo maze indege ifata ikirere, ngifashe ikirere. Haleluya, haleluya. Ngifata ikirere, ngigeze mu kirere. Ngo barangije n'abamafaranga gabaga bagarategetse, burya ngo n'ifaranga rigira ishiga. Ngo babarabuze bati yawe pilot urutse indege tuje mwuriya mujyi tumanze turye. Ngo bageze mu mujyi, ngo bariyakira bose bararya. Ngo barangije kurya, ngo ariko kampani iyo ndege yari yagambaniwe. Ngo yarangije kugambanirwa ba pilot babiri. Ngo babahereza ibyo kurya, ariko ibyo kurya babahaye bashiramo sida, bashiramo uburozi. Barangije kurya uburozi basubira mu ndege batabizi. Bageze mu ndege batwara indege ufashe ikirere, pilot wari uri imbere uburozi bukora akazi ke kako butangira kumumerera nabi. Pilot atangira guhuma, kuyobora indege biramunanira. Abwira mugenzi ati nubwo ntwaye indege ndumva bitari gushoboka. Undi arangije ati bigenza bite? Ati numva mu nda byanje. Ati nanjye ndi kuva mu nda byanze. Undi wari uri imbere igihe barasambye barapfuye, undi aje ku ndege arayobora. Wa wundi nawe wa wundi nawe ageze ku ndege aratwaye ndege, ifashe kirageze imbere ati sindikora akazi, sindikora akazi. Rangije nawe, haleluya, rangije nawe ati yeme abantu bari mu ndege, ibyanjye nanjye birarangiye, mure musenge Imana yanyu kuko ndi kumva tugiye gupfa birangiye. Ngagiye gupfa, pasiteri mu gusenga, bandi bararira, bandi barunama ngo indege ishe batari kureba. Pasiteri na mugenzi barasenga, ngijwi ry'Imana ribarije muri pasiteri mubwira ngo tambuka wicare imbere kuri taburo y'indege. Ngageze kuri taburo y'indege, yarazi gutwara indege.
ngagiye kubona ngabona bibilifone iri gusona, indege yabuze kontorora barayitabye, bati yewe muntu nati ndi umukozi w'Imana nje burayi kuvuga ubutumwa, bati bimeze ati indege ba pilot bapfuye kandi njyewe ntabwo nzi kuyitwara, baba bakozi b'Imana basuzuguritse. Nuko bigeze nyuma ngo uri kuyobora indege uri buraya, ngaramubwira ngo nasuzi gusoma, undi ati ndabizi, ati reba imbere yawe indege yari isigaje ibirometero 4 ngo yicoke mu musozi ihita ipfa, abandi bazi ko ubuzima bwarangiye. Pilot mu kureba imbere abona kuri tabura handitswe inyuguti A, ngaba arayitegereje, maze ngo uri kuyobora indege bangiye buto yikandi, ngakandi buto indege irongera irazamuka, ngizamutse ifata ikirere, babandi bunamye mu ntebe kugira ngo bapfe batari kureba, bazi ngo indege igiye kugonga umusozi. Ngarongera amubwira ngo uzi gusoma, ngo reba inyuguti yanditswe ngo ba, ngarebye ngo ba, abarayikanze nayo ifata umuhanda, ya ndege iragenda. Babandi babanyabwenge bari basuzugwa abakozi b'Imana, bari basuzugwa mu pasitori, bagiye kuraba babona indege ifashe umuhanda, pasiteri atwaye indege, pasiteri batikanda kuri se, pasiteri akayikanda, indege ifata umuhanda, pasiteri atwaye indege, pasiteri atwaye indege, abantu mukunamuka bamusuzuguye, babona pasiteri n'uri kuyobora indege. Indege igeze ku kibuga cy'indege iguye, barangije bagiye kuvamo, baravuga ngo pasiteri ntabwo tukivuyemo. Umwe ati njyewe rero ndi umugabo, nubwo narinje burayi, narinje umugore wanje inyuma, hari udore nandi kumwe n'uyu mukobwa dusohokanye, ariko nirataga amafaranga, none aka kanya ndabiretse, mpindukiriye Imana yawe. Wa muntu umwe watubwiye ni Yesu, tumenye ko turokoye, nanje bose barihana, ari bagiye gukora ibyaha barihana, baravuga ngo pasiteri tumenye ko Imana yawe ariyo ya mbere ya byose, tumenye ko Imana yawe ari ishoboye. Nene data ndakubwira ngo umutwe w'amagambo watubwiye cyangwa intego nyamukuru aba ngo witinya ufite Imana, Imana ishoboye byose. Aho amafaranga yawe yananiwe, Imana irahashoboye. Aho imodoka zawe zananiwe, Imana irahashoboye. Utunzi bwawe bwananiwe, Imana irahashoboye. Imana irangije ngo ukoresha umupasiteri ngo abantu bava mu ndege arabasengera, atangira kuvugira ubutumwa kuri raporo, atangira gusengera abantu baravuga ngo twemeye Imana yawe wakurikiye, twemeye Imana yawe wakurikiye. Haleluya! Uko kanya kanone iyi sande akubwira ngo abagusuzuguraga baje kwemera Imana wakurikiye, abagupinze baje kwemera Imana wakurikiye. Ndabitatura mu izina rya Yesu. Imana y'amahoro iri kumwe nawe, ngo hahirwa umuntu washoye imizi muri Kristo Yesu. Haleluya! Ntabwo ijuru rifunze, ijuru rirafunguye, riracakora imirimo n'imitangaza. Haleluya! Hote bone santo, ijuru ntabwo ryigeze rifunga, Imana iracakora imirimo yayo, minisiteri ziracakora, abakira ibibazo baracakira, abatanga ibisubizo baracakira ibisubizo, abakiza abarwayi baracyariho. Ndashimira Imana kubw'ibibazo byabaye, ariko tugashima Imana nk'abanyarwanda. Ndi migabane abantu bari gupfa ari ibihumbi byinshi, ariko turashima Imana ko tukiriho. Mureke tuvuge Imana twemye, tuvuga ngo Mana warakoze kutubera maso. Suko turusha bari gupfa uburanga, sinuko tubarusha icyo ariko warakoze. Iki cyari gihe cyo kugira ngo wisuzume, uvuge ngo Mana ndakumenya ko ari ushobora byose, ibyaha byantanukanyaga nawe, ndagarutse mbane nawe, tugendane mu rugendo. Jambo ryarambwiye, umugabo umwe nakunze ni Petero, ubibona mu byakozwe n'intumwa igice cya 10 umurongo wa 34 na 35. Ngaragenda yari yarasuzugwa umuntu bita Kornelio, ngagezeho ngasanga kwa Kornelio bari guhanura buza umwuka, arangije ngatura amagambo aravuga ngo menya yuko Imana itarobanura ku butoni, ahubwo mu mahanga yose uyubaha agakora ibyo gukiranuka uwo Imana iramwemera. Mu mahanga yose, waba waravukiye mu rugo rukenya, ukubaha Imana izakwemera. Waba warize, ukubaha Imana izakwemera. Waba utarize, ukubaha Imana izakwemera. Hatebone sanze, waba uciye bugufi, ukubaha Imana iza mu mahanga yose. Waba uri mugufi, ukubaha Imana izagirite izakwemera. Waba uri muremure, ukubaha Imana izagirite mu mahanga yose. Ijambo ryitwa kubaha Uwiteka, kubaha Imana, kubaha Imana. Uwo wese Imana iramwemera. Yobu 28:28 avuga ngo dore maze ibwira umuntu kubaha Uwiteka nibwo bwenge, kandi kuva mu byaha niko kujijuka. Ndimo ndi gusoza kugira ku musozo. Wagera mu rwandiko Paulo yandikiye Abaroma igice cya 2:3 na 7, uravuga ngo kuko umuntu wese aziturwa ibikwiranye n'ibyo yagize ate yakoze. Karindwa akavuga ngo abashaka ubwiza, abashaka kuzaba beza, abashaka ubwiza n'icubahiro no kudapfa, abangabo babishakisha gukora ibyiza batagira bate badacogora. Imana y'amahoro ibaha umugisha, Imana y'amahoro ibagira neza. Ni ijambo ry'Imana rikubwira ngo dore kubaha Uwiteka nibwo bwenge, rikongera kubwira ngo witinya ufite Imana.
noneho zaburi wa Dawidi aravuga ngo Uwiteka 23 zaburi 23 Uwiteka niwe mungeri wanje sinzakena andyamisha mu cyanya cy'ubwatsi rubisi anjyana iruhande rw'amazi adasuma naho nanyura mu gikombe cy'igicucu cy'uruvu sinzatinya ikibi cyose kuko ndi kumwe n'Imana. Imana iri kumwe nawe wa mukobwa, Imana iri kumwe nawe wa mugabo, Imana iri kumwe nawe wa musore. Imana ishimwe. Ndibuka Imana yakurikiye isezerano yahaye Hagayi igihe aryamanye na Aburahamu ubwo Sara yaravuze ngo nibamwirukane bamusende, ngo maze ngo Aburahamu ngo yanga kumvira Sara, ngo Imana yohereza marayika ngo iramubwira ngo umva Aburahamu umvira umugore wawe senda Hagari na Ishimayeli, ngarangije kubasenda. Haleluya. Ariko Imana yabwiye Aburahamu iramubwira akiva muri Uri Bakarudayi aramubwira ngo umva mwana wanjye kubera kunumi uzagusabira umugisha nzamumugisha, ngo maze amaje kubasenda ngo abahimvumba ngo abapfunyikira impamba bageze mu butayi bashira, ngo maze ngo Hagayi bararize ngo amajije kurira ngo afata Ishimayeli ngo amuta nko muri metero 10 arangije ngo aricana ngo mujye ari kurira ngo ijwi rya Hagayi rirazamuka rigera imbere y'Imana. Imana banga ari kubundi sinavuze ngo uzasabira Aburahamu nzamumugisha, none uriya mugore se yafumba sa Aburahamu nubwo baryamanye bitanyurije n'amategeko, ariko naravuze ngo uzakora kuri Aburahamu nzamumugisha. Ngibwira marayika ngo marayika manuka ufate umuja wanje umwereke, ngo marayika aramanuka ngaramuhindukiza ngagiye kuranga abona iriba ryiza, ngabonye iriba ryiza. Haleluya. Leta abonye iriba ryiza ngaranywa ngazanira n'umwana aranywa, arangije kunywa ngo maze Imana iramanuka ngitangira gutanga umugabane kuri Ishimayeli. Ako kanya kano nabiza amateka muzi neza ko ngo Imana yahaye Ishimayeli ubuso bwa kilometero kare 2,600,000 niwo munane wa mbere Imana yamuhaye. Uko igisekuru cya Ishimayeli kigenda cyaguka Imana igenda yagura imbaga, ariko gakondo za mbere yamuhaye ubuso bwa kilometero kare 2,600,000 ngatangira kwaga ngo nuko Imana yamubwira ngo mfasha wabyawe n'inshuti yanjye nzakugira ubwoko bukomeye nzakugira umurashi ntacu uzatinya. Haleluya. Iyi Imana amaje kubira ngo ndi kumwe nawe ntukagire ubwoba. Ijambo ry'Imana rirakubwiye ngo uyu munsi wa none ubwire ibyakurwanyaga ngo sindongera kubatinya ndi kumwe n'Imana. Haleluya. Idakubuzaga amahoro ubibwira ngo sindongera kubatinya ndi kumwe n'Imana. Niryo tangazo nkubwiye uwo bibwira ngo umva shitani wanyiyenjeje igihe kirekire ariko sinzongera kugutinya ndi kumwe n'Imana. Yewe wacorezo sinzongera kugutinya ndi kumwe n'Imana. Haleluya. Yewe wabibazo sinzongera kubatinya ndi kumwe n'Imana. Imana amahoro ibaha umugisha kandi Imana amahoro ibashyigikire. Iryo ni ijambo Imana ishizeho kugira ngo tuganire nk'Abanyarwanda, tuganire nk'Afurika, tuganire nk'isi yose. Ijambo ry'Imana rikugira aho uri hose uvuye ngo ntabwo ngitinya mfite Imana. Waza ukomeye ute, waza wakibazo we uje kumvana mu mwanya mfite Imana. Haleluya. Mfite Imana. Ndasogereza ku kantu mwene data turi kumwe hano, Imana imuha umugisha aribuka neza nkimugera imbere nibwo navaga muri gereza narakijijwe, arandeba anyita aravuga ati wa mugabo we nzagufasha. Imana imukoreraho ariko na nubu aracamfasha mwivuga butumwa. Ndabishimira Imana. Muri gereza nakira Yesu abantu bumvishe ko ari amatakira ngoye, ariko uko nakire Yesu imizi yanjye ikagenda ishorera kuri Kristo. Nari nkatiye imyaka 10 abantu bati n'uburoko bwinshi bamukatiye nukugira ngo apfe azapfe yasaze. Naho njewe namaje kwakira umugabo bita Yesu. Yesu abonye nshoye imizi mugezeho aravanga umva mwana wanje kubera ko bakuvuza komeza ugashora imizi bakavanga uzagwa muri gereza bakavanga mu gusenga ko uri gukora uburoko. Ngiye gukura imyaka 10 maze ngusore abantu bamenye ko washoye imizi muri Kristo. Yesu arazi imyaka 7 yose ayikuraho bamba imyaka 3 ndataha. Ubu maze imyaka 5 ndi mu iki gihugu cy'u Rwanda narafunguwe ndetse ndi kugenda mvuga ubutumwa. Mu myaka 5 maze mu iki gihugu nzengurutse igihugu cy'u Rwanda, nagiye Tanzania, navuze ubutumwa Kenya, navuze ubutumwa Uganda, navuze ubutumwa Bujumbura i Burundi. Aho nukuvanga iyo washoye imizi ibibazo bikakuzaho. Kandi cyogiye muri gereza nta muntu wangemuriraga, nari ndaho amugore wanjye akimara kumva ko nafunzwe nakatiye imyaka 10 arande yishakira undi mugabo sigara nje nyine, ariko nsigara n'umugabo bita nde Yesu. Bwira ibibazo ngo mwabibaza mwe ntabwo bamunteye mfite Yesu. Yesu aravuga ngo nzabana nawe, ngo nunasohoka nzakugira umuntu wo kwifuzwa. Nubwo winjiye utari wo kwifuzwa ariko nahinduye amazina ugiye gusohoka uri wo kwifuzwa. Haleluya. Hari ibyo Imana ije gukora abatakwifuzaga bagira bateme bakwifuze mu izina rya Yesu. Mana mu izina rya Yesu la potasans Imana y'amahoro tumva imbaraga zawe ugira neza. Jambo ryawe ryumvishwe na benshi, jambo ryawe rigeze ku Banyarwanda benshi, jambo ryawe rigeze muri Afurika henshi, jambo ryawe rigeze ku isi yacu.
ijambo ryawe rikibageraho rikigera kuri buri wese avuga ngo ntabwo ngitinya mfite Imana. Ijambo ryawe ribohora imitima y'abantu bose. Ijambo ryawe ribaha ibyiringiro ko naho igiti cyatemwa cyakongera kigashibuka. Ijambo ryawe ribaha ibyiringiro ngo igiti cyashoye imizi ku mugezi ntikizigera cuma. Abashoye muri Kristo ntacyo muzaba. Mana turagushimye, tugushimiye kubw'ijambo ryawe. Dusengeye igihugu cyacu cy'u Rwanda, dusengeye abanyarwanda, dusengeye amadini n'amatorero. Dufite ibyiringiro ko nejo mu gitondo abantu twakongera tugahura, kubera kari wowe ufite ijambo rya nyuma ku iki kibazo cyugarije isi. Niwe ufite ijambo rya nyuma ryo kugihagarika. Mana turabyizeye nk'abashoye imizi kuri weho. Komeza ugire neza igihugu cyacu, komeza ugire neza Afurika, komeza ugire neza izindi migabane ndetse Amerika, Iburaya, Aziya, Niya, Suwedi ubagire neza, Kanada ubagirire neza, Bwongereza ubagire neza. Ijambo ryawe ryubaka imitima ya buri wese wumvishije iri jambo avuga ngo ntabwo ntinya mfite Imana. Urakoze Yesu kumvishije kandi kungiriye neza aka kanya kanone kugeza ku mitima ijambo ryawe. Urakoze kubyumvishije. Imana amahoro ikomeze ibane natwe kandi tugire neza, ukomeze turindisha ukuboko kwawe kandi dukomeze tuba mu biganza byawe. Nituba mu biganza byawe ntabwo tuzatinya, nkuko wabwiye Yakobo ngo ndagutabaye, ngo nuca mu mazi ntabwo azagutembana, no mu muriro ntabwo uzasha. Urakoze kuturengeye, komeza ubane natwe tugire neza kandi amahoro yawe akomeze kuba ku mitima yacu. Ibidashoboka muri iki gihugu bishoboke, ibyanze kwemera byemere, ibidafatika bifatike. Abantu bakore business zabo bongere bagende, abaja mu nsengero bongere basenge, kubera kuri Imana ifite imbaraga. Urakoze kumvishe gusenga tuririye isi yacu yose kugira ngo hagarike icyorezo cya coronavirus COVID-19. Tuzi ko byumvishe data kandi kurabikora mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo w'i Nazareti, amen. bihinduye isura ngwino urebe, bihinduye